felicitations mbere na mbere urasezeye ni ibintu wakiriye gute niki wishimira muri carrière yawe ya basketball ndasezeye umunsi nibyo ibintu nishimiye muri carrière ni byinshi kuko mugiye ukina imyaka irenga 10 ari ibintu byinshi uhura nabi muri carrière cya mbere nabonye umufasha wanjye muri basketball ina nibindi bintu nabonye muri carrière yanjye inshuti connaissance nibindi byose nabashije kubibona muri carrière yanjye kandi watangiye gukina ryari professionnel ubu mu pro kuba mu pro natangiye muri 2000 ariko nageze mu Rwanda mu 2007 nibwo nageze mu Rwanda team ya Pernio ya recruté mu gihugu nakinye muri APR imyaka 5 hanyuma nerekeza muri Espoir hanyuma muri City Oilers yo muri Uganda mise garuka muri Rege niyo naritayenze muri ndi mukini wa Rege watangiye gukina ikipe nationale y'u Rwanda 2008 yego n'umwaro ubifiteho ibintu n'umwaro ufite mu ikipe y'igihugu utazibagira it's a lot of memories a lot of feelings kuko nari ndi umwana muto ya cyane bari kitse bwa mbere muri 2008 tukakina match ya mbere muri February 2009 mbere muri zone 5 twayitinze twabaye bakabiri ariko twabaye twabonye qualification muri Afro Basket nibindi shaka kuvuga kuko niko natangiye hanyuma message yawe rero kubantu bakunze Kami ndetse na message yawe ku rubyiruko ku bana babyirutse babona Kami mu kibugu ubundi bakaba babonye ahagira hagati Kami ndeke kubankuze cyangwa bakuze game yanjye ndabashimira cyane kandi ndabashishikariza gukomeza gukunda umukino wa basketball banakomeza no kugoyinga umukino no kuba na batoya ikintu ushobora kubasigira tu ni commitment discipline na hard work nibyo bishobora kubatuma gutuma bakatera imbere umukino wose wose ari gutangira basketball agomba kuba afite dreams nizo dreams akashyiraho hard work kugira ngo agere ku ntego ye hanyuma Kami dusoza ikibazo cya nyuma Kami arerekeza hese arakomeza inzira y'ubutoza cyangwa arajya mu zindi kariyeri yego ubu ngubu ufite already level 1 y'abatoza ba FIBA nzakomeza kutoza nzakomeza kusharinga knowledge na habwe muri kariyeri yanjye kugira ngo abana batoya nabo barimo kuzamuka babona amahirwe yo kutozwa n'umuntu yakina imyaka myinshi mu gihugu warabonye ikipe uri buheremo wenda sezitatura tukabona ikipe simbizi nimba ari ekipe izanarekruta ariko mfite already ekipe ya second division noza ni ekipe ya Spartans umwaka ushize twari muri shampiyona ya deuxième division already yeah wow that question is really deep since ni bintu byinshi ariko kuba nari umwe mu bandi bakinye muri ekipe nasionale nicyo kintu cya mbere nshobora kwishimira na kandi nshobora no kwibagirwa kuko igihugu cyanyizeye kikamuha amahirwe yo gukinira igihugu no kukirepresenta nakoze ibyo nashoboye ibindi twabisikiriye umwana